Ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo, Imana ibahe umugisha. Reka twongere dushimire Imana ko iduhaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire ijambo ryayo, kandi namwe tubashimire. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Kubana natwe ni iby'agaciro kandi turabibashimiye. Imana ibagirire neza, ibahe umugisha ku mwanya wanyu mutanga, ku butunzi bwanyu mutanga. Ibyo byose mukabikora mufatanye natwe kwamaze ubutumwa bwiza, kandi turashimira Imana ko tujya tubona abaduhamagara, batwandikira, batubwira ko mu by'ukuri amagambo y'Imana igitunyuzamo ajya akora ibidasanzwe mu mitima y'abayikurikiye. Rero ukomeze mukurikire iyo Mana, niyo iduha kuvuga ibyo tuvuga, kandi niyiha imitima yanyu kubyakira. Imana ibahe umugisha. Rero turabashimiye, mukomeze mufatanye natwe kwamaze ubutumwa bwiza. Imana ibahe umugisha. Reka tuganire ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 16 umurongo wa 20. Haravuga ngo, nukuri nukuri ndababwira yuko mwebweho muzarira mukaboroga, ariko abisi bazanezerwa. Mwebweho muzababara, ariko umubabaro wanyu uzahinduka umunezero. Nashatse aka kantu kavuga ngo, ariko umubabaro wanyu uzahinduka umunezero. Ngufitiye ijambo ry'ubahanuzi rivuga ngo, uwo mubabaro umazemo igihe ugiye kuwuhindukira umunezero. Uwo mubabaro umaze igihe unyuramo bigiye kukubera ubuhamya bw'umunezero. Niba hari ikintu kigorana, ni ukubwira umuntu babaye ngo ejo uzaseka. Abayumva nta kizamusetsa kizaboneka. Kubwira umuntu wishwe n'inzara ukamubwira ngo Imana irambwiye ngo uzarya uhage, abayumva usa naho uri kumuha murare kubera ko we wariye. Kubwira umuntu umaze kukodesha amazu arenga 10, kubwira umuntu basohoye mu nzu ngo ejo uzabura imu yawe cyangwa uza beneda, ntabwo ababyumva, ntabwo ababyumva. Kandi kutabyumva ko birumvikana. Na Yesu yaravuze ngo, umutima urabikunze ariko umubiri ufite intege nkeya. Hari igihe umuntu uza guhanurira, wareba ibyo aguhanuriye, wareba ubuzima ubayemo, wabihuza ukabona ni amarangamutima y'umuhanuzi. Ariko reka nkubwire ukuri, nkuzana ijambo ry'ubuhanuzi rivuga ngo, umubabaro wanyu uzahinduka umunezero. Uwo mubabaro wawe umaze igihe unyuramo, Imana igiye gutuma uguhindukira umunezero mu izina rya Yesu. Zaburi yavuze ngo, hari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga. Mu magambo make, akarara ababaye mu gitondo ugasanga wa mubabaro wabaye impundu. None se Moridekayi ntabwo yaraye ku irembo ari umuzamu? Yarasetse se? Yari yishimye se? Ariko se mu gitondo kimwe ntiyazindutse atambagiza umurwa? Ngufitiye ijambo rivuga ngo, uwo mubabaro umazemo igihe ugiye kuguhindukira umunezero mu izina rya Yesu. Mwese Abayuda muri esiteke aravuga ngo, mu ijoro ry'uwo munsi ubwo abanzi b'Abayuda bari bagiye kubagiraho ububasha, ariko birahinduka. None se bari bishimye ko bari bababajwe n'uburyo bagiye gupfa, ariko mu gitondo kimwe haboneka irindi tangazo riraza rituma umubabaro bari bafite uhinduka umunezero, bagira ububasha ku banzi babo. Ngufitiye ijambo ry'ubuhanuzi Imana yakuntumye. Uwo mubabaro ntazi icyawuguteye, Imana yambwiye ngo nze nkubwire ngo ugiye kuguhindukira umunezero. Haleluya! Uwo mubabaro Imana igiye kuwuhindura umunezero. Hari uwaremye ngo, imibabaro yanjye yose ni ko ayizi, ahindura iyo mibabaro kugira ngo anezeze. Ngo Imana ishimwe cyane ko yumva amasengesho. Haleluya! Iyo mibabaro Imana igiye kuyiremamo umunezero. Tujya turimba ngo, ibyo tunyuramo none nibwo buhamya bwacu bwaryari bw'ejo. Reka mbabwire ngo, iyo uri mu gihe cy'umubabaro, ubwo buhamya ntawe bufasha. Ntabwo abantu bajya bafashwa n'ibihe turi kunyuramo, abantu bafashwa n'ibihe twavuyemo. Ibyo bihe by'umubabaro uri gucamo bisangiza Imana yonyine, niyikumva, niyikwakira ukuje, cyangwa se ya nshuti yawe y'inkoramutima, imwe itazagukwiza hanze izagufasha aho gusengera. Ariko ibyo bihe by'umubabaro uri kunyuramo nawe byafasha, ntawe wabisangiza ngo bimuhembure. Abantu bafashwa n'ibihe twavuyemo, ntabwo abantu bafashwa n'ibihe duhagazemo. Ibyo bihe by'ubukene bwawe ntawe bifasha.
bazafashwa aho abivuyemo babwira ati nsigaye ndi umukozi ibihe by'ubushomeri ibyo bihe by'akaga n'amakuba ntawe bifasha ariko nkubwira iki reka nguhe ubuhanuzi buvuga ngo ibyo bihe by'umubabaro bigiye kurangira de rozala fotanto sakita foradra kandi imana igiye kubisimbuza ibihe by'umunezero reka nkubwira ngo bigiye kubisikana imana igiye kunyuranya amaboko ibyari iby'amarira imana igiye kubiha iby'impundu ibyari iby'umuboroga imana igiye gutuma haboneka umunezero imana yambwiye ngo nze mbabwire ngo umubabaro wanyu cyangwa wawe ugiye guhinduka umunezero mu izina rya yesu birashoboka kuri mu bihe bikomeye wigira hirya ukabona ntayo uri kubona muzi ukuntu Yobu yababaye agera ku rwego yishimisha urujyo agera ku rwego asigara wenyine n'umugore ariko hirya y'ibihe by'umubabaro mu mahirwe ya kabiri imana ngo imwunamuye anezerwa kuruta ubwa mbere atunga kuruta ubwa mbere nasomye ijambo rirambwira ngo naho yababaza umuntu iteka ntabwo yabazo izagira aho imugirira ibambe ni imana y'ibambe ijya yemera ko tunyura muri ako kaga n'ayo makuba ariko ikaba ifite ikindi ishaka kubikora yaravuze ngo nuca mu mazi ntazagutembana nuca mu rugo ntabwo uzashya izabyemera ubinyuremo ariko ntabwo umugambi wabyo uzagerwamo umugambi wawe ni uwo kutwica ariko naje kubwira iki uwo mubabaro umaranye iminsi imana yambwiye ngo nze ngutangarize ngo igiye kubyazamo umunezero igiye kuwuhinduramo umunezero uwo mubabaro imana igiye kuwuhinduramo umunezero uwo mubabaro imana igiye kuwuhinduramo umunezero uwo mubabaro imana igiye kuwuhinduramo umunezero ntabwo nzi icyazanye uwo mubabaro burya reka mbabwire ikintu kimwe ntabwo umubabaro ujya uzana atari impamvu yawe kimwe ni uko umuntu atajya yishima hatari buri kintu cyose kiba gifite isoko gikomokamo ari umubabaro ufite isoko yawo ni umunezero ufite isoko buri kintu cyose kigira isoko yaho gikomoka hari isoko yazanye uwo mubabaro imana igiye kurema isoko y'umunezero imana igiye kuremera isoko y'umunezero wowe umaze igihe ubabaye hari uwambye ngo nyura mu misozi nyura mu mataba aho se niko harushya umutima arabangwa ariko njya nsaba uwiteka nawe ntatinde kunyumva haleluya ntabwo nzi ikizanye uwo mubabaro sinzi icyawuzanye wabona ari urushako wabona ari abana wabona ari abo mwavukanye wabona ari bizinesi wabona ari uwo wagiriye neza uko biri kose uwo mubabaro hari inkomoko yawo harimo ariko imana yambwiye ngo nubwo hari inkomoko y'umubabaro igiye gushyiraho n'inkomoko y'umunezero kuko yambwiye ngo nze nkubwire ngo uwo mubabaro igiye kuwuhinduramo umunezero siko bizahora kuba mutegereza ntawe maze iminsi numva ubuhamya bw'ababyeyi bari bamaze imyaka 30 na 10 na 10 bategereje urubya wamureba anezerwa wamureba yishimye ukagira ngo ntabwo yari amaze imyaka 10 na 10 yuzuye umubabaro uzi ko imana ikuremera umunezero ntiwibuke ko wigeze ubabara uzi ko imana igiye kukuremera umunezero ukwibagiza umubabaro nasubije amwe ngo nzakwibagize umubabaro wo mu buto bwawe kandi nasomye ijambo rirambwira ngo izatwishimisha ibyishimo bingana n'iminsi twababarijwemo haleluya izatwishimisha ibyishimo bingana n'iminsi twababarijwemo imana ikwishimisha ibyishimo bingana n'iminsi wababarijwemo imana iguha umunezero haleluya imana ikwishimisha ibyishimo bingana n'iminsi wababarijwemo nakuzaniye ubuhanuzi buvuga ngo imana igiye guhindura umubabaro wawe umunezero
ahari amarira igiye kwashyira ibyishimo. Niko ijambo ryavuze, akiri ubwo buhanuzi mu izina rya Yesu bwavuze ngo ariko umubabaro wanyu uzahinduka umunezero. Ariko umubabaro wanyu, mugabo unteze amatwi, umugore unteze amatwi, umusore nawe mukobwa, ngufitiye itangazo nahawe n'Imana. Umubabaro wawe Imana igiye kuwuhindura umunezero. Umubabaro wawe Imana igiye kuwuhindura umunezero mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Umubabaro wawe Imana igiye kuwuhindura umunezero. Nongere mbisubire, umubabaro wawe Imana igiye kuwuhindura umunezero. Yewe wari umaze igihe ubabaye, ubabajwe n'ubupfubyi n'imibereho itandukanye n'uwaguhemukiye. Tugendana imibabaro itandukanye, kandi burya umutima w'umuntu, umuntu niwe ujya umenya umubabaro we. Kumbona nsa gutya wabona ntawe, ariko ni njye uzi umubabaro wanjye, niwe uzi umubabaro wawe. Ariko hashimwe Yesu ajya atumenyera imibabaro yacu yose, kandi akayimenya akayihindura umunezero. Nawe ufite ijambo ry'ubuzima wa ngo umubabaro wa Imana igiye kuhindura umunezero mu izina rya Yesu Kristo. Mana turagushimiye kuri Imana nziza. Uri Imana ikomeye kandi uri Imana ihambaye. Hari ababyeyi bari baneze amatwi, bari bababaye kubera ibihe runaka. Ndagushimye ko umubabaro wawe ugiye guhindura umunezero. Hari abagabo bari baneze amatwi bafite imitima ibabaye, ugiye gufata imibabaro yawe ubihindura iminezero. Abasore n'abakobwa nuko, ugiye kubahindura imibabaro umunezero. Kandi abantu bose baneze amatwi ugiye kubishimisha ibyishimo bingana n'iminsi bababarijwemo. Herekeza ijambo ryawe, rikore icyo waritumye, bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Umubabaro wawe igiye guhindura umunezero, kandi igiye kukwishimisha ibyishimo bingana n'iminsi wabarijwemo mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.